Abahanga bemeza ko amakimbirane yabayeho kuva ikiremwamuntu cyagera ku isi ndetse ko bisa naho atazigera arangira. Kuba abantu badateye kimwe, batavuga ururimi rumwe cyangwa se badakora bimwe bishobora kuba intandaro y'amakimbirane. Ariko se ni gute nakumira amakimbirane? Nayakemura nte? Ahandi wakura ibisubizo by'ibi bibazo uretse mu kiganiro ejo. Iyumvire inkuru zibanda ku makimbirane yo mu miryango, amakimbirane aturuka ku gushyira abantu mu gatebo kamwe ndetse n'amakimbirane aterwa no kuba hari ibyo abantu batinya kuvuga, maze usobanukirwa uko wayakemura. Ubundi cyambere ni ubwumvikane kandi bikaba kuvugisha ukuri. Iteka mu rugo mutumvikanye ngo muvugishanye ukuri, ntabwo amakimbirane abasha gukemura. Kurikira ikiganiro ejo kuri Radio Ijwi rya Amerika ni ku 104 n'ibice bitatu FM. Ejo. Reka nongere ngo ikaze ukomeje gutega amatwi Radio Ijwi rya Amerika ivugira ku murongo w'104 n'ibice bitatu FM. Uyu ni umwanya tubagezeho ikiganiro ejo mutegurirwa n'umuryango Ejo Theco ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Kuri mikro uyu munsi mugiye kubana nanjye Doris Mugisha. Bakunzi bacu, tugiye kuganira ku myumvire ikunze kugaragara ivuga ko ugomba kumvira inama zose ugiriwe rimwe na rimwe utamanje gushishoza bigira ingaruka ku wazigiriwe. Hari abavuga ko bagomba gukurikiza inama zose bagiriwe batamanje gushishoza ugasanga nyuma bibagizeho ingaruka. Urugero, gukorerwa ihohoterwa ukagirwa inama yo kubiceceka, kujya kwiga ibyo utihitiyemo kubera ko wagiriwe inama wabanze gushishoza nyuma ugasanga watakaje umwanya wawe. Rimwe na rimwe ugasanga mu gihe ugiye gushaka umugore cyangwa umugabo uragenda ugirwa inama zitandukanye z'abashatse ndetse n'abatarashaka, bikarangira izo nama mu by'ukuri zose uzigendeyeho utabanje gushishoza. Ese koko izi nama nagiriwe ni ukuri? Mu kiganiro turaza kumva ubuhamya bw'uwagizweho ingaruka no kumvira inama zose yagiriwe gusa bikaza kurangira bimugezeho ingaruka. Turaza kumva kandi ikiganiro twagiranye na Isimbi rya Yesu usanzwe umenyerewe ku mbuga nkoranyambaga atanga inama zitandukanye mu buzima. Araza kutubwira zimwe mu ngaruka zigera kuri uyu muntu wagiyewe inama zitandukanye ariko ntabasha mu by'ukuri gushishoza. Turaza kumva kandi urubyiruko rutandukanye batubwire nabo ese ni ngombwa ko igihe ugiye gufata umwanzuro cyangwa icyemezo runaka ugomba gukurikiza inama z'abantu. Mu kiganiro ejo kiri kugaruka ku myumvire ya bamwe bumvira bakanashyira mu bikorwa inama bagiriwe n'abantu batabanje gushishoza bikaba byabagiraho ingaruka mbi. Mugenzi wacu Noel Manishimwe yaganiriye n'umwe mu bahuye n'iki kibazo, umubyeyi wo mu ntara y'Uburasirazuba bw'u Rwanda, utanga ubuhamya bugufi bw'uburyo yayobejwe n'abamubwiraga ko yarozwe uburwayi bwamuteraga kunanuka cyane agatakaza igihe n'amafaranga kinini yivuza mu bavuzi ba gakondo, nyamara nyuma yajya kwa muganga bagasanga kunanuka byaraterwaga n'uko yanduye virusi itera SIDA. Uyu mubyeyi asobanura ko kumvira inama z'abantu utabanje gushishoza bigira ingaruka. Reka tumwumve. Je nitwa Mukeshimana Ernestina, naje guhura n'ikibazo cy'uburwayi ariko sinabije kumenya uburwayi bwo ndwaye ubwari bwo. Nza kuremba ngera kure njya kuganiriza umuntu w'umuturanyi. Muganirije mbwira kuntu narwaye no kuntu numva umubiri wanjye meze no kugenda acikagurika intege mu buzima bwanjye. Bimubwiye arambwira ati ubwo ni uburozi. Ayo nama nihembe bakohereje ahubwo rigenda ari gukamuramo amaraso kugira ngo uzapfuherenutse wituye hasi. Nibyo naryaga numvagana naho binankura. Izo nama se wagirwaga n'abantu benshi izo zagudarikiraga gukora iki? Kujya mapfumu kwivuza uburozi bo barande bakavuga ngo bo kenshi na kenshi abambwiraga bambwiraga ko ari ihembe banyohereje. Yaryo genda ari inyumisha ari inkwa amaraso ti kuko no mu gupfa kwawe uzapfa utembagaye nta maraso uzabuvuga ngo uranasamba mu nasamba afite amaraso niko bambwiraga tuzaba udafite amaraso kwa busamba usambike kandi uko nanjye nkabyumva ngo izo nama ukazumva gutyo nkazumva gutyo wumva ko ari ukuri bambwiye naramaga nanuka nkahama bundi ingwana nyinshi nahuraga nazo zaza kugenda numva mu cyitse nk'imiki. Ubwo se wowe muri cyo muri ko kugira inama ntiwabuze ibintu byo gushishoza? Nago nge nafashe gushishoza. Ntabyo nabaje mbese ngo nashishoje. Nago nashishoje pe. Ahubwo nge numva ko byanga byakunda numva uri amuganga nani imiti yampaye bitari byo. Narambwaga ati mushake undi muvuzi. Nge mu bandi bavuga ubwo ngubwo bakambwaga ati tuzakujyana kwa kanaka. Mama nibwo yumvise ngo bagiye kunjyana kwa Makara. Ha ku musaza w'umupfumu mama aravuga ati nibishoboka mu bapfumu simbishaka. Wari umaze igihe kingana iki se wivuza gutyo? Nari maze nk'amezi 2 n'igice. Ya miti nayinkwa byagera mu nda nkaribwa. Nkaribwa bikomeye mbaye aho umugabo wanjye ariko akajya bifata nk'ibisanzwe abonye ko ngeze kure kubyo naryamaga mu ishuka mwitunatuna ukamera nk'aho nanditse kane
nawe biza kumutera ikibazo nibwo mugaba yase avuga ati se ko bavuze ko irari ihembe iri ni irihembe koko mita njya kwa muganga mpamagara mama ntambwira ati siko banjanye kwa muganga abaganga barampimye bashaka indwara barayibura bajya gupima amaraso basanga naranduye mu gusanga naranduye mu kwimbwira numva nibishoboka taje kumpabaza batumye umugabo wanjye arabyanga byanga kuza kwipimisha bibaho burundu kugeza n'izisaha ubwo ngiyebwo nahisemo yari ubwo mfata imiti nyuma y'iminsi nk'itatu numva bya bintu byahekenyaga numva n'ibikimekenya imiti ndayikomeza maze imyaka ibiri ndi ku miti ubu ngubu kugeza n'izisaha nuko mbayeho gusa bo nabwira bo ntihakagira abantu baboshya kuko amoshya ni mabi pe amoshya ni mabi cyane kuko nanjye nsize ubuzima kubw'izo mpamvu ariko ubu ndakomeye ndakora mfite abana babiri nta kibazo ufite byagusigiye irihe somo ubwo isomo byasigiye ni isomo rinini cyane rinini pe kumva naza kugira ngo numvire izo nama simba nangana na gutyo ni umuntu munini cyane ubu se abantu bakigendera ku byo babwirwa badashishoza wabagira iyihe nama ngira inama nabagira ni uko bareba kure umuntu wo hirya aza akamubwira ati kora iki iki ntibagikore kuko akubwiye ngo ujya kwivuza ese urahivuza ute uzi neza ko iyo miti bagiye guha ari iyihe burwayi ingaruka byakugizeho si icyo gihe nizi ingaruka byangizeho ya miti nankwaga niyo yangizeho ingaruka zikomeye narayinkwaga nkacikagurika kugeza nawe najyaga kuri wese wo kujyana itume nk'abandi njye nkituma imyanda irimo amaraso yonyine bitewe na ya miti nanyweye iyo miti no yaniraga ingaruka zikomeye ubundi umwanzuro njye nababwira mbere yo kumva izo nama batega amatwi ubumve ariko nunabumva ubanza witekereza uvuge ate se ibyo bari kumbwira ni ukuri Eka dushimira uyu mubyeyi ku buhamya yasangije mugenzi wacu Noel Imana Ishimwe ni kenshi umuntu rwose usanga mbere yo kuba yakwifatira umwanzuro yiyumvamo ko agomba kubwira abantu batandukanye kugira ngo abone uko ufata umwanzuro nkibutsa ko ugikomeje gutega amatwi 104.3 FM aho uyu munsi turi kuganira ku myumvire yo gukurikiza inama zose ugiri utamanje gushishoza aho bigira ingaruka nyuma hari bamwe bumvira inama zose bagiwe batamanje gushishoza cyangwa se ngo bashungure bakazimira bunguri bikarangira bigize ingaruka zitari nziza kuri bo Ese hari igitekerezo wifuza kudusangiza ku ngingo turi kuganiraho uyu munsi twandikire kuri 07/28/2832 cyangwa se kuri 07/28/581411 iyi nimero wanayitwandikiraho kuri WhatsApp Isimbi Shingiro Anuarite ni umubyeyi umenyereye ku mbuga nkoranyambaga nka Isimbi rya Yesu atanga inama zitandukanye z'uburyo abantu bashobora kubaho mu buryo buhamye avuga ko kwemera inama ugirwa utabanje gushungura biterwa hanini no kutigirira icyizere bikanashingira ku mikurire wagize n'amagambo y'urucantege wagiye ubwirwa bikica amarangamutima mu kiganiro kigufi yagiranye na mugenzi wacu Ishimwe Honore mu kiganiro ejo arakomoza kungaruka ibi bigira anatanga inama z'uburyo bwo kubisohokamo uburwayi bubera ahantu marangamutima iyo ava mu burere uko warezwe bikomere wagiye uhura nabyo mu buzima bwawe bigatuma wowe ubwawe wumva nta kizere wifitiye iteka ukeneye gufatirwa imyanzuro n'abandi kagira ngaruka ki ubundi nta muntu wigira ni byiza nubwo waba utarwaye gukenera inama z'abandi umuntu wese uri normal aravuga ati si iki kintu abandi bakivugaho iki ariko iby'ahandi biza bishigikira ibyo ufite mu mutima wawe bigira ingaruka rero iyo abandi bantu bagufifatiye umwanzuro ukagendera ku by'abandi kuruta ibyawe iyo uhombye cyangwa bipfuye icyo gihe wihagararaho ngo urwane n'ingaruka z'icyo kintu ahubwo ugwa muri mukobo kavuga ngo baranshutse kandi wenda mu buzima inshuro zose ibyemezo dufata haba hari amahirwe ko biri bucemo cyangwa bidacamo umufasha kwizamurira icyizere kongera kwikunda kwibabarira no kumva ko ari umuntu w'agaciro hari igihe koko biba bisaba kumvira undi muntu ari nk'umwenjeneri wawe akakubwira ati ntago bino bintu bigenda gutya ntago wamubwira ngo ndabishaka gutya ari nk'umwana ugiye kwiga ibintu runaka hari amahitamo y'urushako ukajya gushaka kubera ko bambwiye ikindi umuntu yagakwiye kwitwara gute mu nama zose giriwe ikintu cya mbere ugomba kumva umutima wawe nabwo nanone ukitonda apana kufata umwanzuro mu gihe ibintu bishyushye cyane ndashaka gukora ibi ugatuza ukabaza abantu batandukanye muri iyo domaine wakuramo umwanzuro mwinshi hanyuma rero wahuye n'iki kibazo yego
agisohoke mate namubwira nti nakomere ntabwo isi yahagaze ibyo bintu abivanemo amasomo y'ubuzima ntaje mu nguni yo kuvuma uwamugiriye inama cyangwa bamugirizo nama ahubwo afate ibyo byago yagize cyangwa iyo esheke cyangwa uko kuntu bitaciyemo abigire ikintu yahagararaho azamuka mu bundi buryo yitegure ko ejo azakosora iryo kosa. Arakoze cyane mugenzi wacu Honore Ishimwe ku kiganiro cyiza yagiranye na Isimbi usanzwe umenyereye ku mbuga nkoranyambaga nka Isimbi rya Yesu, akaba ari umujyanama mu mibereho n'imibanire ibi bizwi mu ndimi z'amahanga nk'abacoach cyangwa se nk'abakansela. Ese hari igitekerezo wifuza kudusangiza ku ngingo turi kuganiraho uyu munsi? Twandikire kuri 07/28/2/32 cyangwa se kuri 07/28/58/14/11. Iyi nimero wanayitwandikiraho kuri WhatsApp. Wanadusanga kandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Wandikamo Ejo Youth Echo ahashakishirizwa maze ukadusangiza icyifuzo cyawe. Mu kiganiro ejo twaganiriye n'urubyiruko ruteranira ahazwi nko kuri Maison de Jeune Kimisagara mu mujyi wa Kigali. Twaraganiriye badusangiza ibitekerezo ku myumvire yo gushyira mu bikorwa inama ugiriwe. Uru rubyiruko rwagarutse ku myumvire niba biba ari ngombwa kugisha inama cyangwa se atari ngombwa. Badusangije ibitekerezo bitandukanye, bamwe bavuga ko hari imyanzuro bafashe bayigiriwemo inama bikagenda neza, abandi babona ko umuntu aba ari we ukwiriye kwifatira imyanzuro n'ibyemezo by'ubuzima bwe. Hari n'ababona ko inama ari ngombwa ariko nyir'ubwite akwiriye gushishoza. Reka tubumve mu kiganiro bagiranye na mugenzi wacu Christella Uwikeza. Ni ngombwa cyane ibintu ugiye gukora, hari abandi baba barabikoze, hari n'abo ufatira urugero, ukaba ngombwa ko mu cyemezo ugiye gufata muri icyo kintu ugiye gukora ugomba kugisha inama abandi. Nk'ubu njyewe ahantu nurukaniro ni kure cyane, mu karere ka Burera ni kure ya cyanzanye hano ni ukwiga umuziki. Nabanje nagisha inama ntago ari ibintu nzobereyemo cyane, n'ubu ndacyakenera abantu bangira inama. Igihe numva inama itaba ngombwa ni ikintu cyerekeye n'ubuzima bwawe, ubuzima bwawe ku buryo ejo bundi nikikugiraho ingaruka zarenganya umuntu akugira inama. Hari igihe nyine narakaranyije n'ababyeyi banjye, ariko njyewe ntago narebaga amakosa yawe, gusa nkareba amakosa yabo gusa. Ariko inama yarakoze pe, uyo yarebye ku mpande ebyiri, nsobanurira amakosa yanjye nawe anyemeza amakosa yabo. Byarakunze kuko narabikoze birahinduka, tumeranyereza nawe. Ntabwo ari ngombwa bitewe n'uko hari igihe umuntu ashobora kugufatira imyanzuro, nyuma wenda waza kwitekerezaho ukabona imyanzuro wafashe bitewe n'abandi atari myiza. Nyine nanjye hari abantu nyine numva bavuga nyine ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Byiza wenda bangiye inama bakambwira ati ugiye gukora ntabwo byaba ari byo, cyabyiza kugiraho ingaruka, bambwira ngo bifite ingaruka nimbe najyayo. Ku ruhande rwanjye iyo umuntu angiriye inama mu gihe ndabanza ngatekereza neza nkayirebaho nyine ko ibyo bintu koko mbikeneye yambwiye, nyuma nazanga mbikeneye kandi cyane natangira kugerageza kuzishyira mu bikorwa. Hari byinshi budasobanukiwe nyine nkajya nko mu muhango, ariko nazi uko bitwara, uko bigenda, nyine uko bikancanga nkagisha inama. Uwikeza Christella, turamushimiye kuri ibi bitekerezo yahawe n'urubyiruko rutandukanye, aho bavugaga ku myumvire yo gushyira mu bikorwa inama zose bagiriwe. Christella, urakoze kuba waraganiriye n'uru rubyiruko rugatanga ibitekerezo byabo. Yego Doris, byari byiza cyane, urubyiruko rwadusangije ibitekerezo bitandukanye. Wowe insanganyamatsiko y'uyu munsi uratanga iki gitekerezo? Igitekerezo cyanjye kuri iyi ngingo ni uko inama ni ngombwa mu buzima. Wowe wagiriwe inama n'ubwo ugomba kwifatira umwanzuro wa nyuma. Uwo mwanzuro ufata wabanje gushishoza, kuko ni wowe wenyine ubuzi neza impamvu, kugira ngo hato ejo hatazagira no kugira inama byagira n'ingaruka ugasangura murenganyije. Reka dukomeze dusomera ubutumwa bw'abakunzi bacu bagize icyo bavuga ku kiganiro cyatambutse ubushize. Kaduhere ku butumwa bwa John uherereye mu mujyi wa Kigali, aho yagize ati hari igihe abantu bakundana umwe muri bo afite icyo akurikiye ku wundi, iyo amaze kukibona niwe utangira gusebya mugenzi we ashaka impamvu zo gutandukana. Naho umwari uherereye mu karere ka Kicukiro yagize ati gusebanya birababaza cyane, nanjye narasebejwe noneho nsebwa na papa w'umwana. Naho Emmanuel yagize ati birakwiye ko wamuvuga
bamumaze gutandukana kuko hari umukunzi witwara nabi. Naho Claude uherere mu karere ka Bugesera yagize ati nange byambayeho gusa kuko namukundaga ntago nigeze mbasha kumusebya. Ahubwo namweretse ko byambabaje ndanamwinginga ngo garuke ariko ambwira ko twaba inshuti zisanzwe. Bakunze ibikiganiro nongere mbibutse ko mu gihe mutwoherereje ubutumwa mwajya mutwibwira mukatubwira amazina yombi ndetse naho muherereye. Dukomeza uwamurera Placidia yagize ati mu gihe utandukanye n'umuntu nabwiye kugenda umusebye. Naho Florence ati ntabwo bikwiye kuko birababaza cyane. Naho Shumbusho Christophe uherereye mu karere ka Kirehe yagize ati nta muhungu uwo ari we wese udafite gahunda yo gushaka. Iyo akunze nta kindi aba yifuza kuryamana n'umukobwa. Naho Pierre uherereye Save yagize ati mwatandukana ariko gusebanya si byiza. Umukunzi w'ikiganiro ejo utaratwibwiye nganatubwira haherereye ufite nimero iherwa na 72 83 yagize ati kugira ngo umuntu agusebye mu gihe mutumvikanye bikunda kurangira bigize ingaruka kuko birababaza cyane bikaba byatuma umuntu yiheba. Ubu nibwo butumwa mwadusangije tubuhiniye aha tuzasubira ubutaha mu mwanya nk'uyu. Reka dukomeze ikiganiro twumva ikinamico ngira mugire ikinamico igaruka ku mibanire y'abantu batuye mu duce dutandukanye. Ngira nkugire ni ikinamico igamije kwigisha abatuye mu nkambi n'abatuye hanze yazo imibanire myiza, kurwanya inzangano zituruka ku mateka y'ibyahise, birinda ibihuha bishimangira inzangano ndetse no kubiba amahoro hagati yabo. Iyumvira igice cya gatanu cy'ikinamico ngira nkugire. Duherukana Karisita asezeranya Murekatete kuzamurwanirira mu miryango y'iwabo mu nkambi ya Mutenderi kuko yamushatse batabishaka. Murekatete nawe amusaba kuzamurwanirira ariko akirinda kurwana nabo. Byaba byaramushobokeye sera, nimukurikire umukino. Mwarimu mupenzi. Karibu muri boutique Chez Gilbert. Nakinjye kugurira mwana wa mama. Buramba barira kabisa. Mvara, bivuze ko umuntu yinjira muri boutique ataje guha. Yego, cyane gose kabisa. Ntabwo nje gusoma. Ntabwo nje kuburira mu. Nageze gute se kare? Byaramenyekanye ko uburi inzoga abanyeshuri. Kandi ngira ngo urabizi yuko urongoza ubwo gace ka Cyanzige. Ndabara bwihanganisho kiyi. Ariko nagorwa Gilbert. Mubonye cyashara cyabonetse none mutangiye kongirira ishya ariko. Mbere abantu kuno bameze. Ntabwo ari ishari imunami. Nikese. Nawe urayibona ko ushuri zafi ishuri. Ndabizi. Nibyo bavyiza. Abanyeshuri baje bakugana mu masaha y'ishuri bashaka inzoga. Ukazibima. Umva mbese. Kuko izi bahaye. Niba bakije ahubwo basha bigira hijya gushwana za Cyanzige cyangwa no mu makambi wabo. Ugasanga ni nawe havuye zanda zitateguwe. Cyanke n'injyane zishingiye ku macakubiri hagati yabo. Reka nkubwire rwose mupe. Abanyeshuri banyu mwabazirika, mwabafungirana, mwabashyiraho imbwa zibarinda. Njye aba Gilbert sinzasubiza inyuma amafaranga azinjira muri botike yanjye. Kandi bari abana ba Rwakayozo banteza imbere kubi. Nibo bonye n'ibinywera ikiyeri hamwe n'abakere ibindi cyanzige. Nahabe iwacu binywera ibigage gusa. Yewe ga yewe. Mbona mi Gilbert. Amarongo menshi aziba amatwi. Jena ninje kukuburira gusa. Kuko umunsi byarinze inkombe uzopfungwa. Nta wapfunga cyane. Cyane ngine ndabigira abarongozi bakwimure hafi y'ikigo cy'ishuri. Kujane hijya ubwo yuzo bawunguze. Ugiye kongambanira se mupe. Kuri impunze mugenzi wanjye waretse ntishakira amaronko koko. Abo banyeshuri harabo wabyaye ubundi. Aji, Karami Valentine. Kare natekereje kuri cya kibazo cyawe n'abanyacyanzige bene wacu. Isanga ibyo nari nakubwiye nawangushutse sinawangufashije. Mfa kandi. Ntumbwire ko ugiye kubihindura Valentine. Cyane. Narahiye rwose ko nzajya nigana nawe na Rugamba. Kuko nimwe tumenyeranye. Wabihindura. Kiriya kigrupe rwose. Apana kabisa. Nibyo wabwire nyine ko ntacyo nawangufashije. Aho kugira ngo mbaveho nze twigane wa batatu gusa. Ndumva wakwihangana ukagize. Ko ntawe ugutuka se. Ko ntawe ukuniganye ijambo iyo ushatse kuvuga. Numva kwanga kuza kwigana nawe atari wowe waba wiheje. Agahwa kari ku wundi karahandurika sha. Oya shari. Wirengagije ko Rebecca bamuhimbye inkene. Uragira ngo nange bazampimbe izina koko. Nyamara nibyo byiza.
kuko uko wigana nabo wumva uko bavuga ni nako uzabigira ikinyarwanda cyiza. Ubundi tukazarangiza urumva expert mu kinyarwanda nta wongera kuguseka. Byari byo, reka mbanze mbyigeho neza. Nta kibazo rwose, ariko ya groupe twigiramo byinshi ntitugomba kwiyugikana amasomo twenyine. Ibyo byo ntacyo twaba twunguka. Umuntu uzashaka kuguseka nzamubuza, nari yazina bise Rebeka nzababwira ko rimubangamiye baricikewe. Ntacyo none ubwo tuzaba turi kumwe ubwo nzaba ntekanye. Ese ubundi waje tukajyana iwacu tugasangira we? Iwacu batetse inyama kandi ndabizi zirazikumbuye. Ndazikumbuye byo. Ni ukuri pe. Umwambi se ndi wapfa guteka inyama. Gusa ntakubeshye byo. Mu rugo bamenye ko nageze iwanyu. Bambamba. Wiki? Ibyo uvuga ni ukuri? Cyane da. Bakubambira iki se we? Kugize mpamvu ngwino tugende. Ngwino tugende ari ngwino tugende. Oya ngwino tugende. Jiribe, ufite umwanya se tuvugane? Mbona. Nisogoroka se. Nari gupanga neza aya mavide ngo ataneneka. Kuko ndi mucaka cyane, nawe mbihagaritse. Mubihagaritse sintinda. Aha. Ubundi se niyo yameneka nzongera kuyakoresha iki ko rubanda batangiye kongera amajanja dono? Gute se? Iyi si Imana, nta muntu n'umwe uba ushaka ko mugenzi we atera imbere. Ntumbwire ko nawe bakugenje nkanjye. Wowe se byakugendekeye bite dono? Ntuzi ko se nari mfite gahunda yo kwisabira udufaranga mu ishyirahamwe. Hari ako nakoramo agashinga niyo kaba gaciriritse. Ndabizi. Bongeye barakwima se? Cyane. Byaba bikabije. Wa munyagwa ngo nimureka tete na bagenzi be bambwiye ngo kereka nimara umwaka nitabira ibikorwa by'ishyirahamwe nta munsi n'umwe nsibyera. Yego ko. Ariko urumva atari amaco yo kuyanyima? Umwaka wose? Wose ra. Cyakora mureka tete kugenda aho amabyeyi. Atsindwa. Aha. Warivuyemo mbese ko numva ntacyo ari kumari. Nanjye nabitekereje ariko ndavuga nti reka nkore ibyo bashaka. Ndebe ko umwaka nushira bazayampa koko cyangwa byari ukunyikiza. Sha, dona. Ukuboko guhemuka guhora kuri hari hakoko. Ubu mureka tete hejuru ibyo yagukoreye ntaranyurwa koko. Kutunguwe se dona. Ubu inkuru yuko ari we waroze umwana wawe uherutse kwitaba Imana ninjye wa mbere uyumvanye. Utekeje ribe? Yego. Ibyo wabikuye? Wabivumbuye ute koko? Ko kwa muganga bambwiye ko yari arwaye indwara zituruka ku mwana. Aha, ariko mwanda wishe nde ko babeshye. Nanjye simbizi. Cyangwa ko bize kwa muganga babasha kubona uburozi. Ibi bintu bibaye ari byo koko ko mureka tete n'umuryango we wose nabihimuraho. Ubwo se n'ibihorero uzaba ukibonye ariya mafaranga dona? Ntacyo bimbwiye. Kuko nari nawe uyoboye ririya shyirahamwe ryanyu. Ye baba we, ahubwo se wa mugani wa Gilbert dona atarahitamo kwihimura cyangwa gucisha make akitabira ishyirahamwe agahabwa inguzanyo ashaka. Naho ubutaha. Bakunzi b'ikiganiro mwakoze cyane gukurikira ikinamico, rero ngiye kubagezaho ibitekerezo bigaruka kuri iyi kinamico mwatugejejeho. Uwiringiyimana Pascal uherereye mu karere ka Bugesera yagize ati iyo kinamico ni nziza kuko kubana neza birinda amakimbirane. Naho Dusabimana Marie Devote uherereye mu karere ka Kicukiro yagize ati ikinamico turayikurikiye cyane. Ni byiza ko abantu barushaho kubana neza nta makimbirane ashingiye kuko baturuka mu bice bitandukanye by'akarere k'ibiyaga bigari. Mwarakoze cyane mwe mwadusangije bino bitekerezo, nanabwira mwe mwese mukomeje kudukurikira, mukomeze mubitwoherereze ibitekerezo kuri ikinamico tuzabigarukeho ubutaha. Tugana ku musozo rero, mu nsanganyamatsiko yacu uyu munsi kumvishe ubuhamya, ibitekerezo by'urubyiruko rugiye rutandukanye, ndetse tunumvise ibi rya Yesu umenyereye ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane nka YouTube atanga inama zigiye zitandukanye. Ku giti cyanjye kuri insanganyamatsiko twari dufite uyu munsi, njye ntekereza ko umuntu wese ahava akagira akenera inama zitandukanye z'abamukikije, gusa none nkemera ko cyangwa se nkizera ko inama ya nyuma ari umuntu yigira ku giti cye. Wakoze kubana natwe uyu munsi. Wifuza kudusangiza igitekerezo, ubuhamya cyangwa inyunganizi, watwandikira kuri 07/28/22/32 cyangwa kuri 07/28/54/14. Iyi nimero wanayitwandikiraho kuri WhatsApp. Bakunzi bacu rero, murakoze ku bitekerezo mwatanze. Ubu tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu.
Reka nshimire itsinda rigari ryamfashije kubagezaho iki kiganiro harimo Ntigena Roger uruhagarariye kino kiganiro ndetse na Mizero Crispin uri ku buhanga bw'ibyuma njye wagezaho iki kiganiro ni Doris Mugisha mukomeze mugira ibihe byiza.